Mwese muneza guhitamo gukurikira TV1 muri aya masaha ikaza mu mwanya tubagezaho amakuru ku buryo burambuye n'amakuru aza kugaruka kuri ingingo z'ingenzi zikurikira kuri wa gatandatu umunyeshuri umwe yapfuye abandi babiri barakomereka ni mu nkongi y'umuriro ibasiye inyubako y'ikigo cy'amashuri cya EAV Rushashi TSS naho umugabo witwa Bagenzi Jean de Dieu wo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinazi aratabaza avuga ko ngo akubitwa n'umugore we buri munsi babana mu kagari ka Rutabo mu mudugudu wa Gitwa ku buryo ngo uyafite ibisebe byinshi avuga ko ngo yatewe n'uyu mugore hari kandi abatuye mu murenge wa Mukarange wa karere ka Gicumbi bavuga ko ngo imyaka 7 ishize barabariwe amafaranga y'ingurane zibyangijwe ubwo ngo hakurwaga umuyoboro w'amashanyarazi kuri ubu ngo bakababwirwa ko ngo bishyuwe ariko ngo bajya kuri banki bakabwirwa ko nta mafaranga hari naho kandi hanze y'u Rwanda kuri wa gatandatu Felix Antoine Tshisekedi yarahiriye manda ya kabiri yo kuyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu muhango witabiriwe n'abakuru b'ibihugu bya Afrika bigera kuri 18 Ngiye kubaha ikaze nanone kandi mu mwanya nono tubagezaho amakuru ku buryo burambuye yose uko yakabaye nge tujye kubana ndipisa gahozo tuyanzikiye kuri uyu wa gatandatu aho umunyeshuri umwe yapfuye abandi babiri bagakomereka mu nkongi y'umuriro yibasiye inyubako y'ikigo cy'amashuri cya EAV Rushashi TSS iyi nkongi yanatwitse ibikoresho byose by'abanyeshuri bagera kuri 20 birashya birakongoka Peter Clevanize Imana yabidukurikiraniye ariko ibikoresho byose umunyeshuri akenera byangiritse ni byinshi cyane pe ngo urebye bamwe na bamwe nta uniform dusigaranye dusigaye nko kubona twambaye nyine uko twambaye mu rukerera rwo kuri uyu wa gatandatu ku isaha y'isakida za mu gitondo nibwo inyubako yararagamo abahungu muri iri shuri rya EAV Rushashi yafashwe n'inkongi y'umuriro w'amashanyarazi ibikoresho biyirimo birashya birakongoka Bwana Habumuremyi Jean Baptiste uyobora iri shuri yabwiye TV na Redo wanuko ibikoresho abanyeshuri bakoreshaga birimo imyambaro yabo matera bararaho ndetse n'ibindi byahiye bigakongoka abagera kuri 21 ibikoresho byabo byahiye byose iyi nkongi kandi ikaba yanahitanye ubuzima bw'umunyeshuri umwe abandi babiri barakomereka ubwo byari bigeze mu masaha ya 9 z'ijoro nibwo habaye guturika muri plafond bintu by'umuriro w'amashanyarazi biturika noneho abana barasakuza turatabara bamwe tubakuramo undi mu gihe arimo asohoka ahunga umuriro w'amashanyarazi ushobora kuba wamufashe akaba ariyo mpamvu yaje kugwa muri iyo nkongi y'umuriro TV na Redo bani byabashije kuvugana n'abanyeshuri bari bari muri iyi nyubako ubwo yibasirwaga n'umuriro w'amashanyarazi babwiye ibi bitangazamakuru ko umuriro watangiye kwataka iyi nyubako abarimo bose basinziriye ibikoresho byabo byose byahiye ku buryo harimo n'abadafite imyenda yo kwambara byabaye ngombwa ko batira abandi hari nko mu masaha 8 n'igice z'ijoro hari bwo haje kuba nyine no nkongi y'umuriro nako yabaye dutunguye ntituzi ngo byatewe n'iki umwaka ukavuye twese twasohokaga tugwirirana ubwo ni kwaje kumenya ngo asigemo runaka kuko nyine urese amenye utuntu twiwe agamije kuramura amagara ye nyuma yaho nibwo twaje kuzimya tuza kumugwaho aho yahiriye byose nta gikoresho cyanjye nazanye na ubu ngubu mfite habe n'iki na kimwe kuko byose umuriro waje uratwika nyine nta kintu twasanzemo urebye ni nkaho ibikoresho byanjye byose nari mfite byose byahiriye inzego z'ubuyobozi zitandukanye aha mu karere ka Gakenke mu ntara y'Amajyaruguru bahumurije aba banyeshuri aha kandi hanageze bwana Jean Claude Musabyimana ministre w'ubutegetsi bw'igihugu nawe aje guhumuriza aba banyeshuri bwana Musabyimana uyobora ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu yijeje aba banyeshuri ko leta igomba kubagoboka bakabona ibikoresho by'ishuri byose batakaje uwatakaje imyenda nta karangira kuko kwambara afite na humure igihugu ntago gishobora kuri imyenda yo kumuha kugira ngo agerete
kugira ngo yambare sibyo ababuze ibikoresho by'ishuri muhumure ibikoresho by'ishuri aho bigurirwa turahazi uko bingana turabizi iyo mukeneye muzabunabona ibindi muri kubyumva ufite ikintu akeneye yabuze ababuze inkweto ababuze ibiki ibyo nta kibazo cyo tubereye hano turakorwa dushoboye ku buryo mugira gute kuyo mwongera kubibona bikore kandi nari ya shuri na hari ahantu hangiritse turakora ku buryo hazongera gusanwa kandi hakorwa ku buryo hatongera guteza iki ikibazo umunyeshuri wari we wese. TV na Radio One ubwo byaraha mu kigo cya Eyaverushashi TCC byabashije kumenya ko umunyeshuri wishwe n'iyi nkongi y'umuriro w'amashanyarazi yakomokaga mu karere ka Kayonza akaba yigaga mu mwaka wa gatanu w'amashuri yisumbuye ubuvuzi bw'amatungo ntiharamenyekana icyateye iyi nkongi uretse ko byavuzwe ko ari umuriro w'amashanyarazi watwitse iyi nyubako yararagamo abahungu. Peter Crevanize y'Imana, TV One mu karere ka Gakenke. Arakoze cyane Peter Creva Nizeyimana. Twerekeze mu majyepfo y'u Rwanda aho umugabo witwa Bagenzi Jean Todier wo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinazi atabaza avuga ko ngo akubitwa n'umugore we buri munsi babana mu kagari ka Rutabo mu mudugudu wa Gitwa ku buryo ngo uyu afite ibisebe byinshi avuga ko ngo yatewe n'uyu mugore. Gusa umugore we yabwiye TV na Radio One ko ngo adakubita umugabo we ko ahubwo ngo ikiba ari ukurwana kandi ngo bikaba umugabo ari ubitangije. Ni inkuru twakuri cyane na Daniel Dushimo Muremyi. Bagenzi Jean Dodé w'imyaka 63 y'amavuko niwe uvuga ko akubitwa buri cyumweru n'umugore we w'imyaka 41 y'amavuko. Uyu mugabo umwitegereje afite imisari n'ibisebe mu ijosi, ku nkokora, ku maboko ndetse no mu bitugu. Nyaga urashaka kunyicisha buri munsi na nkubita buri munsi na munsi tuterwana. Ntabwo ndamara nta kimwe kirashe tuterwanye. Nimugoroba yarankubise mvuye ku itabaro rya mwishiko wanjye wa Kidama. Uyu mugabo arasobanura ibi abivugira hatuye mu mududu wa Gitwa mu kagari ka Rutabo mu murenge wa Kinazi mu karere ka Ruhango. Wafite ingahe? Afite inani kabiri. Mufitanye abana bangahe? Batanu. Tupfa ubusinzi n'uburaya. Umugore we Mukanyonga Nsira. Ubwo umugabo avugaga ibi, TV na Radio One byamusanze mu kabari kari nko muri metero 10 uvuye aho batuye ahita asohoka. Yaje dusanze hano atabura sine jambo yavuze ngo avuye gushyingura ngo mwishwa wiwe twavuye tubundi mwishwa wewe yarapfuye n'abandi bose baraparanye na data simufite ubwo ngubwo yahise atera tabureti gakubite muri umuntu wanjye amaze gufata tabureti ngo amukubite bamukijije. Uyu mugore aravuga ko adakubita umugabo we ahubwo bakunda kurwana imirwano yatangijwe n'umugabo. Namubaje nese ubundi ko umuntu yaroye kumukubita tabureti wamuzizaga iki ubwo arangije yahise ambwira ngo reka nkwereke ngo n'ubundi wamereye kera ubwo twagwanye tumaze kugwana reba abantu babagwana njye akaka kusibe ko nabyimba kuvuka bakarengewe nanzana muri iyi imisara afite bizose iyi misara se bayagiye akagwa muri rwa cyangwa yaje sambi afite ibintu by'ibikovu ibyo simbizi ubu ngembye isho zirindwe ubu ndi umugore wo gukubita umuntu umugabo yende umurokore bose umudamu yaje yasinze ahora abanga bero umugabo kuko n'umugabo ngo aba yasi oya ngo si umusinzi uraga kwivuga abarangiza za guheka no muri bazaguhambira. Ku ruhande rw'inzego zibanze mu karere ka Ruhango, umunyamabanga ashingwa bikorwa umurenge wa Kinazi Gasasira Francois Regis yabwiye TV na Radio One kuri telefone ko ikibazo cy'uyu mugore n'umugabo umurenge utakizi
ngo ugiye kugikurikirana. Ni ngombwa ko tuba hafi, ubwo murakoze cyane, turabikurikirana. Ku mugoroba w'uyu wa gatanu tariki 19 TV na Radio 1 bigera aho uyu mugore n'uyu mugabo batuye, byasanze kubera amakimbirane yabo akeshi binagaragara ko ashingiye ku businzi, yatumye umugabo ngasora inka yica ayishyira mu rugo, hanyuma abana babura uko binjira mu rugo ngo bajye guteka. Ibi binatuma banambara n'imyenda yanduye kandi ntacyo babuze, dore ko ngo baba bahinze n'imyaka itandukanye bakeza neza, ahubwo bakayimara burumwe agurisha ukwe bayijyana mu tubari. Daniel Dushima Umuremyi mu karere ka Ruhango. Kuko na duke babona harimo abatumarira mu kabari, ni mu gihe ariko Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu isaba Abanyarwanda guhindura imyitwarire irimo no kurangwa n'ubusinzi, baharanira kwigira ndetse no gukora cyane. Jean Baptiste Nkurunziza ni mu nkuru atugezaho. Mukecuru nta budakeba Berantsire utuye mu mudugudu wa Ruhanura mu kagari ka Mwendo mu murenge wa Gatuna. Iyo ugeze mu karere ka Ngororero abagatuye ntibatinya kukubwira ko ikibazo cy'ubukene gihari, cyane ko benshi batunzwe n'ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi, ku buryo udafite isambu yo guhinga bigoye kubona ikindi yakuraho ifaranga. Ubwo se wakorera igihumbi wajya kumunzana ukazigama iki? Natwe ubukene turabufite. Niba wagiye kwikorera nk'amatafari cyangwa wagiye muri nyakabyizi ya 700. Gusa abatuye mu murenge wa Kabaya muri aka karere ka Ngororero barashinze abagenzi babo kuba intandaro y'ubukene bubugarije, kuko bamwe mu bagabo na duke babonye badusiga mu kabari, maze inshingano zo kwita ku rugo ugasanga baziharira abagore babo. Abo bagabo baterana abagore barahari, abagore ugasanga bifasha mu rugo bonyine. Agira gutya agakora nk'igihumbi cyangwa kuraba bibiri akajya muri kabari akabinywera, ndagataha mu rugo nta kintu kiriyo. Ni kwa kundi utwubonye udashobora kuvuga ati reka ngerageze ndebe bina nire ko nagerageje, ukabona dusesaguye agiye mu gacupa ntagiriye icyo asagurira ejo hazaza. Rero inote ya 500 ubuya ngo urye 200 300 yazigame ubwo bikanga twose yasenyise zose ukazirya. Ni ibintu bavuga ko bigira ingaruka ku muryango, kugeza naho usanga urugo ruhoramo amakimbirane kubera ubukene. Usanga mu rugo hahora amakimbirane ko n'ugukena nyine agasabiriza leta akaba umuzigo kuri leta, usanga nyine biteye ipfunwe mu bana be, kuko babona ko abakibakenye bo abandi bakize ababona amashuri abandi wowe bakabakayabona basa nkaho bari gushakisha. Biba bigoranye n'ose umwana yakiga atariye umubyeyi atamwitayeho. Aha niho bahera basaba abagize urugo gukira hamwe bagafatanya kurandura ubukene bugaragara mu miryango imwe n'imwe. Norose ni gute umugore yakorera urugo wenyine afite umufasha namufashe, iterambere rikazamuka ridindira hasi kwera umugore uri gukora wenyine. Uko tubona biteje imbere ntago bajya mu mukabari ngo basigaye 5,000 ngo basigaye 10, twe dukwiye kuzirika tukamenya ko niba ukora 1,000 ejo uzashira ikindi, ntago bivanye yo kurya no kunywa ariko nyine ukanywa uzigama. Abagabo nyine bajya mu kabari bakanywa bagasinda ntibite ku muryango wabo, bakagombye kubafata bakabagira inama. Abapimye ni umugabo aguze amacupa 2 cyangwa 3 akamubwira ngo ta kariya ngo hege ejo mugenzi aba ntariho baba ninsize bazasigara bahagaze bate gerageza bikanga ariko wagerageje. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Jean Claude Musabyimana asaba Abanyarwanda kurushaho kunoza umurimo bagacukubira n'ingeso zirimo ubusinzi kugira ngo ubukene burandurwe burundu. Guharanira kwigira bivuga iki? Ni uguharanira cyane cyane gukora cyane, kumenya ko ubukire buturuka ku murimo. Tukongera tugasaba abantu gukomeza kwisuzuma no gusuzuma imyifatire yacu, kazi dukora buri munsi ko gufasha abaturage kubaho neza. Hari abaturage benshi usanga batabaho neza atari ukubera ko imibereho idahari, ahubwo ari ukubera imyifatire itari myiza. Ugasanga abantu basaritswe n'inzoga, abantu basarikwa n'ibiyobyabwenge. Niba hari umuntu ufite ingeso mbi zituma asesagura cyangwa se zituma ajya mu bikorere ibikorwa bitari byiza, afata icyemezo cyo kubivaho. Ahasigaye twese duharanire kubaho neza
hamwe n'imiryango yacu duharanire gukora cyane gukora kurusha uko twakoraga uyu munsi tugamije kwibeshaho no kubeshaho imiryango yacu imibare y'ibarura rusange ry'abaturage n'imiturire ryakozwe mu mwaka wa 2022 ryerekanye ko abaturage bagera ku 182,875 bafite ubukene bukabije n'abagera kuri 3,139,395 bakaba bari mu bukene bworoheje iyi mibare ikagaragaza ko abakenye bose bangana na 4,026,903 bangana na 30.4% by'abaturage biteganyijwe ko bitarenze umwaka wa 2024 ubukene bukabije buzamanuka bukagera munsi ya 1%. Jean Baptiste Nkurunziza, TV1. Arakoze cyane Jean Baptiste Nkurunziza. Twerekeje iburasirazuba, hari abatuye mu murenge wa Gashora ho mu karere ka Bugesera batabariza umukecuru witwa Ntabudakeba Berancire umaze amezi agera muri 5 ntaho kuba afite inyuma y'uko inzu ye isenywe n'ibiza ntabone ubushobozi bwo kongera kuyisana. Ni inkuru ya Kamire Ndikumana tugiye kumva mu ijwi rya Dieudonné Nshimiyimana. Mukecuru Ntabudakeba Berancire utuye mu mudugudu wa Ruhanura mu kagari ka Mwendo mu murenge wa Gashora mu karere ka Bugesera ni w'abaturanyi be batabariza. Ngo imvura yaguye mu mezi 5 ashize yasize inzu ye isakambutse ntihagira n'uruhande rusigara bimushyira mu ihurizo rikomeye aho kuri ubu ngo abayeho mu buzima bw'ambara ubukeye utwo abonye adutekeraho mu itongo. Ijoro ryagwa akajya kurara ku muturanyi wemeye kuba amucumbikiye mu gihe inzu yitarongera gusakarwa ngo ayisubiremo. Imvura yaraguye ari nyinshi hazamo umuyaga inzu ihita iguruka amabati yose aravunagurika. Kuri uyu mukecuru nta gakiya baracumbitse kubera ko inzu yagurutse tarara mu mvura cyangwa no kuzubagahirwe anyagirwa ku manywa yajyamo agateka ako bwakira akaza ngamucumbikira akabona harara nari inkari nagiye Gashora ndaza nsanga yaguye mbayeho gute se ko nta kubaho n'inzara iranyishe ndirirwa niruka imisozi amaguru yantumbiyeho ngiye gupfa nabi. Ikibazo cy'uyu mukecuru ngo ubuyobozi bw'umudugudu kugera ku kagari burakizi kuko bikimara kuba izo nzego zose zarahageze ngo zirafotora zisiga inkuru yatangaga icyizere gusa ngo bakomeje gutegereza ko hari n'ugaruka baraheba amezi abaye 5 ngo uyu mukecuru nta hantu afite ahagaze. Ubuyobozi bw'umudugudu n'akagari bwarahageze burabibona burafotora bumubwira ko buzamushakira ubufasha bukamushakira ukuntu yabona haba ako none n'uyu munsi aracyategereje ntacyo arabasha kumukorera. Ikintu mbona keneye nko kuba bamubonera ahantu aba kugira ngo abone aho kugama imvura n'izuba. Mutabazi Richard umuyobozi w'akarere ka Bugesera avuga ko ikibazo cy'uyu mukecuru ntacyo yarazi ariko ko agiye kugikurikirana. Ntabwo nyizi ariko nivuze ko ngo kidahari. No mu cyumweru gishize nakoreye inteko z'abaturage mu Mwendo ntacyo namenye wenda ntiyazijemo ngo atubwire ariko ubwo abantu bakurikirana. Icyo ntekereza ni ukumenya ngo amakuru nyayo nahaye kuko gusenyerwa n'ibiza bibaho abantu bakagutabara ntabwo byo ntingurane ntabwo gusenyerwa n'ibiza ari itegeko ko abantu bajya kumwubakira kuko hari n'undi ufite ubushobozi ariko bibaye ari umuntu utishoboye uretse gusenyerwa niyo yaba ntacyo atunze abantu bakora umuganda bakamufasha bakabona icumbi rero nawe twakurikirana tukabaza niba koko ari umuntu wahuye n'ibiza kandi atishoboye tukamufasha dufatanyije n'abaturage mu muganda n'ibishoboka ubuyobozi bw'akarere bukabishyiramo akabona icumbi kuko rudafite n'aho guhera nawe turamufasha akabona icumbi. Urumva rero muduhaye ubwo muduhaye amakuru tubeza na telefone cyangwa n'ubundi buryo twabishyiriraho dukurikirana ikibazo tukamufasha ariko ushobora no gusanga umuntu asenywe n'ibiza ariko uko yari asanzwe afite inzu ashobora kuba yanabona n'ubushobozi bwo kuyisana. Uyu mukecuru ugaragaza intege nke z'izabukuru ashimangira ko kuri ubagowe n'imibereho bitewe no kuba ntacyo agishoboye gukora akaba nta n'undi umuri hafi ngo amumenyere buri kimwe. Ibyiyongereyeho iki kiza cyamusize mu busembere bikarushaho kuzamba ari nayo mpamvu asaba ko nibura yafashwa kongera kubona ahantu akinga umusaya yigengaho akava mu icumbi isaha n'isaha yakurwamo ntaho kwerekeza ahandi afite. Bamfashanye ndacyafise imbaraga. Barasaba gukorerwa ubuvugizi bagahabwa amafaranga y'imisanzu yabo ya RSSB batsindiye iki kigo mu nkiko. Ni mu gihe ariko umuhesha w'inkiko basaba aya mafaranga we avuga ko ngo ibyo basaba binyuranye n'ibyo batsindiye mu rubanza. Ni inkuru ku buryo burambuye tugezwaho na Fundi Amuri.
n'abakozi bagera kuri 32 bakoreye ikigo cy'ababirigi cya Thomas Piro kugeza mu mwaka wa 2017 ubwo yabirukanaga mu buryo bunyuranyije n'amategeko nk'uko babivuga. Gusa ibi baje no kubishingiraho bayijyana mu nkiko iratsindwa, niko gusabwa kwibishyura ibyo bayitsindiye birimo n'imperekeza. Twakoreraga kampani y'ababirigi yitwa Thomas Piro, twirukana mu buryo bunyuranyije n'amategeko, itaduhaye ibyo amategeko asaba, turayirega turayitsinda, urukiko rwemeza ko tugomba kwishyurwa ibyo twaregeye harimo imperekeza ndetse n'imisanzu ya RSSB. Nari umuntuzi, nari umufundi, nasigamwe amarangi nkatera na sitiko. Ubwo baratwirukana, bamaze kutwirukana ubwo turagenda turarega, tumaze kurega turatsinda, dusindira byose imisanzu nayo ntuze nayo imperekeza. Abanyuma yo gutsindira urubanza rwabo rukabitegeko bashatse umuhesha w'inkiko w'umwuga ngo barangirize urubanza rwabo bishyurwe, gusa uyu bakamushinja ko mu kubishyuriza urubanza yarurangije igice. Hanyuma dushaka umunyamategeko ariwe Andrew Sande, mutegeka ko agomba kurangiza urwo rubanza. Hanyuma mu mafaranga twari twatsindiye mu masezerano twari dufitanye, yishyuraga amafaranga 5% ku mafaranga twari twatsindiye. Ariko kugeza na n'uyu munsi urubanza rwarangiye 2017 ariko urukiko rwarurangije, ntabwo rurarangira ngo duhabwe ibyacu nk'uko urukiko rwabyanzuye yarurangije igice. Ubwo ayimperekezayo abariyo baduha iyo y'imisanzu ntiyabayaduha, twebwe ubu niyo twaba turimo turishuza kugira ngo bayaduhe, kubera yuko urutonde rwarasohotse rwo muri RSSB rwa buri muntu wese amafaranga bategereza kumuha. Bavuga ko kuri ubu basaba gukorerwa ubuvugizi inzego zibishinzwe zikabafasha kubishyuriza uyu muhesha w'inkiko, kuko ngo ari we ufite mu biganza imitungo yose ya Thomas Piro, bityo amafaranga ikigo cy'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB cyababariye kuri buri umwe bakayahabwa. Ni umunyamategeko turega kubera yuko ari we ufite imitungo y'uwo mubirigi, kuko ari we ushinzwe kwishyura abantu bose bafitanye ibibazo n'iyo kampani y'uwo mubirigi. Tukaba twifuza yuko yaturangiriza urubanza imisanzu yacu igatangwa nk'uko RSSB yagiye yitubarira buri muntu, igaragaza imibare ya buri muntu amafaranga agomba gutangirwa. Ikintu dusaba ni uko yatusoreza urubanza bikarangira tugacyanukana Thomas Piro tukishima, kuko urumva turakirinye. Sande Andrew Tungo agatoki n'abakore babishyurije igice, akaba yaranze kubahesha amafaranga yabo yo muri RSSB ikigo cya Thomas Piro kitabatangiye igihe cyose bagikoreye. Wavuga ko yarangije urubanza ku rukiko rwabitegetse ko ibyo by'imisanzu ntaho rwabivuze, bityo atari gukora ibinyuranyije n'amategeko. Urubanza rwategetse ko bahabwa amafaranga ajyanye n'imishahara yabo batishyuwe, urukiko rurayabara rurayagena ruvuga n'amafaranga ya buri umwe. Noneho bigeze ku bijyanye n'amafaranga ya RSSB, ayo barimo babesha ko babonye, ahubwo niyo batabonye niyo bashaka ko bayabona, kandi atabagenewe. Urukiko rwategetse ko ibijyanye n'amafaranga ya RSSB azahabwa RSSB, ntabwo rwigeze ruvuga ngo ahabwe abo baturage. Iyo rero urukiko rwategetse ngo amafaranga azahabwe runaka, uwo runaka rwavuze uyahabwa ni uyahabwa nyine. Nanjye nk'umuhesha w'inkiko mbihinduye nkayahereza undi, ubwo simba ndangiza urubanza mba ndi munikorera ibyo nshatse nanjye nanabizira, kuko mba ngomba kurangiza urubanza mu ngingo zarwo nk'uko urukiko rwategetse. Uru rubanza babahoze ari abakozi ba Thomas Piro baburanye nayo bakanayitsinda rwabaye mu mwaka w'ibihumbi 2017. Gusa n'ibi bivugwa n'uyu muhesha w'inkiko ari ukuri guhabwa amafaranga y'ubwiteganyirize kuri aba byasaba kongera gusubira mu nkiko, basaba ko n'iyo misanzu batatangiye bayishyurizwa. Fundi Amri, TV One. Arakoze cyane Fundi Amuri, dukomeje n'amakuru yacu. N'amakuru kandi wanakurikira unyuze kuri application ya TV One Prime cyangwa se kuri YouTube Live ya TV One Rwanda. Amakuru: hari abatuye mu murenge wa Mukarange w'akarere ka Gicumbi bavuga ko imyaka 7 ishize barabariwe amafaranga y'ingurane zibyangijwe ubwo hakorwaga umuyoboro w'amashanyarazi. Kuri ubu ngo bakaba babwirwa ko bishyuwe, ariko ngo bajya kuri banki bakabwirwa ko amafaranga adahari. Savio Kwizera mu nkuru yaduteguriye. By'umwihariko bo mu kagari ka Cyamugango, umurenge wa Mukarange w'akarere ka Gicumbi, nibo bagaragaza iki kibazo cyo kuba mu myaka 7 ishize ubwo hakorwaga umuyoboro w'amashanyarazi uturuka mu murenge wa Bwisige werekeza mu murenge wa Rushaki, ukanyuraho batuye mu murenge wa Mukarange babariwe amafaranga barategereza baraheba. Mu gukomeza kwiruka ku ngurane, birangira akarere kababwiye ko amafaranga yoherejwe ku mabanki, ariko bahagera bagashwishurizwa babwirwa ko nta faranga riragera ku makonti yabo. Tumaze imyaka 7 ari na ngurane barayitwemereye, noneho ejo bundi
baraje batizana ipapuro ntije ku mabanki baduha amafaranga tugeziye kuri banki ngo warahimbwe hafi ya bose dusanga mu kagari mu abantu batarenza abantu batanu abandi bose barabonye amafaranga kandi abantu barenga majana twagiye kubaza batubwira ngo amafaranga ngo tugiye kuza tubasanga iwanyu mutubwire ibazo byanyu tubabwiye bareba mu mashini bakakugeraho ngo warahembwe amafaranga warayabonye ngo sohoka agende amahinga ariko nyine ni ikibazo tujya duhuriraho kenshi kuko na muntu wari wafata amafaranga ariko akagari ka cyamuganga nano n'umuntu numwe wabonye amafaranga barangije babahaye ibipapuro ngo wishyuwe amafaranga aya naye ariko ayo mafaranga kugeza n'izi saha na n'umuntu numwe urayabona eh impapuro zirahari nange nazifite zigaragara ko twishyuwe kandi amafaranga nayo dufite ibyo no kuri konti na amafaranga usanga ni ibintu bikomeza kubagiraho ingaruka uko bwije nuko bukeye kuko hagiye hakishwa imiyoboro y'amashanyarazi nta gikorwa cy'iterambere bashobora kuhakorera none ibaze kugira ngo barakwangirije hashize imyaka irindwi iyo myaka irindwi umwana ry'iki kandi ahantu nk'ahantu bagiye bashira uyirinye baraza mu gitondo igiti nk'iki baragitema kandi nta n'ikintu baguhaye nifite ibibanza bibiri hariya ku muhanda babicishijemo transit transit rero kugira ngo icyo kibanza nzacyubake byaranze ntabwo wakubaka munsi yuriya muyoboro wa transit biri kuduteza igihombo nose nk'ubyo bibanza biri ku muhanda bakakanya nabikoresheje baribaza amaherezo y'amafaranga yabo bagasaba ubuyobozi ko bwabafasha bakabasha kwishyurwa bakikenura mutubariza ayo mafaranga batubwira ngo twebwe abaturage wahabwa ayo mafaranga y'ingurane ukongera ukajya gutera ibibazo ikintu dusaba nuko batuzanira ingurane cyangwa se bakareba ubundi buvugizi mudukorera nkamwe mukadukirana n'ubu buyobozi ushaka kumenya ayo mafaranga ari kuri banki cyangwa nahari madamu Wera Parufete umuyobozi w'umusigire w'akarere ka Gicumbi avuga ko nyuma yo kumenya iki kibazo hashize igihe haroherejwe itsinda rya rege mu murenge wa Mukarange ngo hasuzumwe ibi bibazo ko mu cyumweru gitaha iryo tsinda rizitaba akarere bakagaragaza ikibazo cyabaye ubundi kigakemurwa aba baturage iyo mba ndubakira mba nababajije niba barabonanye n'itsinda rya rege twoherejeyo urumva ku murenge wa Mukarange baragiye bohereje itsinda ririmo abakozi ba rege harimo n'abakozi bakarere bajya kureba ikibazo ku kindi gira ngo ndimo no gukurikirana bambwiye yuko cyumweru gitaha bazaduha raporo yabyo tukamenya abo baturage bagiye bagaragara yuko babashije kwishyurwa wenda bakaba batarabonye amafaranga yabo noneho tukazakorana na za sako tukamenya uko twakemura icyo kibazo imirima irimo ibibanza amashyamba icyayi n'ibindi bihingwa bitandukanye nibyo byagiye byangezwa n'ikorwa ry'amashanyarazi aho kuri ubu aho imiyoboro yanyuze batemerewe kugira ikindi bahakorera Savio Kwizera TV1 Arama w'akarere ka Bugesera harabavuga ko ngo babaruriwe ubutaka n'ikigo gishinzwe guteza imbere ubwikorezi RTDA babwirwa ko ngo hazanyura umuhanda ujya ku kibuga cy'indege ikarera ariko nyuma yo gutanga ibyangombwa by'ubutaka ndetse no gusinyira amafaranga ngo hashize imyaka isaga itandatu ku gihe bagombaga kwishyurirwaho amaso ngo yaheze mu kirere erwa isengwe arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye Aba baturage bo mu kagari ka Kanzenze umurenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera bavuga ko akagana mu mwaka w'2018 aribwo babaruriwe ubutaka n'ikigo gishinzwe guteza imbere ubwikorezi mu Rwanda RTDA babwirwa ko hazanyura umuhanda ujya ku kibuga cy'indege ikarera gusa nyuma yo kubarurirwa bamwe barishyuwe abandi ntibishyurwa ngo kubera ibyangombwa by'ubutaka bwabo byari birimo amakosa bavuga ko babwiwe kubikosoza ngo bishyurwe ariko n'ubundi ntacyo byatanze kuko imyaka igiye kuba itanu babikosoje ariko nta ngurane barahabwa icyangombwa nkirukaho icyangombwa ndakibona kinyanditseho nkibonye ndakidepoza nkijyana ku karere nkishyira uwo mugabo Manuel nkimushyira arambwira ati noneho ati kuva icyangombwa warakibonye ati ugende wowe ati muzabona amafaranga yanyu abagezeho turategereza ubuhashize amezi atanu nanone batarayatugezaho baratubwira ngo ntabwo byari byakunda wajya ku karere ati ni vuba none rebe igihe gishize amazi arenda kutugwaho ikibazo cyabayeho RTD abayeho gahunda yo kugira ngo hano hazaca umuhanda ujya ku kibuga cy'indege ikarera ngereranyije hashize nk'imyaka irindwi ibyo bintu babitubwira uko tukomeza kugenda tubabaza bakaduha nk'amezi atatu amezi atatu agashira twebwe tukayurwa ahantu ibyo bintu byaba biherera nk'uko babitangarije TV na Radio One bavuga ko badafite uburenganzira ku butaka bwabo biri kubagiraho ingaruka zirimo kuba bari kubura uko basa n'inzu ziri kubasenyukiraho kubadindiza mu iterambere n'ibindi
bakifuza ko iki kibazo cyakemurwa vuba dore ko ngo banafite impungenge z'icyo bazakoresha ingurane bazahabwa ngo kuko ibiciro by'ubutaka bikomeje gutumbagira. Niba bazi yuko tutazishyurwa twebwe baduha uburenganzira amazu yo kutugwaho n'imiryango yacu imvuriragwa tukajya kugama mu gasozi hamwe n'umure y'imyaka ishize amazu yarakorogoshotse n'imisi mike harimo abishyuwe ahangaha gomba amazu nk'ubungu barasenyuka kandi nanone no kugira ngo umuntu abe yagenda wenda atanga iyo ngwate cyangwa cy'ubutaka mu muntu w'ibanki babe baguha amafaranga kugira ngo nawe ubashe kwiteza imbere ngo byakunda kuko iyo bashyize muri mashini basanga mu bikorwa remezo twebwe twifuzaga kugira ngo nk'uko abandi bishyuwe natwe baduhe ayo mafaranga twimuke tujye gushaka handi tuba. Umukozi w'ikigo gishinzwe guteza imbere ubwikorezi mu Rwanda RTDA Mporana nayo Pacific ushinzwe gutanga ingurane yabwiye TV na Radio One iki kibazo kizwi ariko hanini byatewe n'abari bafite ibyangombwa bidakosoye bityo bategereje guhabwa na karere urutonde rw'abakosoje ibyangombwa ngo nabo bishyurwe. Twishyuye asigaye abantu batarengana 10 nabangahe bari baragize ibibazo by'ibyangombwa iyo kese akarere karayize kangira ngo niko kagomba no kubafasha n'ibyo byose ubwo wababaza rero niba ibyo byangombwa byose byarakosotse niba barababariye uko aho bigeze akaguha progress ko kwizanyuma tutwarazishyuye rwose umwaka uza twarazishyuye. Ku murongo wa telefone Bwana Mutabazi Richard umuyobozi w'akarere ka Bugesera yabwiye TV na Radio One ko icyo kibazo atarakizi ariko bagiye kugikurikirana gusa ngo n'abafite icyo kibazo bakwiye kwegera ubuyobozi bukabafasha kuko wabaruri wabagomba guhabwa ingurane. Ariko icyo kibazo ntacyo nzi sofa n'umuyobozi wa expropriation turimo dukurikirana icyo ntacyo twumva nk'abayobora tukavugana nabo bakaduha amakuru kuko kuba tutabizi suko bishobora kuba bihari tutabizi ariko baduha amakuru tukabyinjiramo. Icyumvikana ni uko umuntu abariwe abakwiye kwishyurwa igihe atishyuwe yenda ari ukubera gutinda abantu bakamusobanurira ikibazo kirimo n'igihe bizarangirira. Nyuma yo kuba aba baturage bahabwa ingurane z'ubutaka bwabo cyangwa gusubizwa ibyangombwa by'ubutaka bwabo nk'uko babigaragaza bavuga ko byabafasha gushaka ahandi ho kuba ibibanza bitararushaho gukaza ibiciro gushaka uko biteza imbere n'ibindi. Nk'uko itegeko ribivuga iyo habayeho gutinda guhabwa ingurane mu gihe kirenze iminsi 120 ahabwa 5% y'inyungu y'ubukererwe kuyo yagombaga guhabwa cyangwa agasubizwa ubutaka bwe. Irwa Isengwe TV One mu karere ka Bugesera. Arakoze cyane na kandi dusoreje amakuru ku buryo burambuye twari twabateguriye. Mukomeze kugira ibihe byiza gusa ariko mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro ndetse n'amakuru agezweho TV One ikomeza kubagezaho. Nge mwabanye ndi Pisa Gahozo.